navanye iwacu ubu nagerageje gufata iwacu kugira ngo ntaza kugira iryo nsitaraho ariko abakoloni bamaze kuhagera n'abanyamadini ibintu bitangira guhinduka bivanga abantu batangira kuvuga ngo haba imana hakora imana harera imana hakiza imana hategeka imana hakiza imana ibintu bitangira kuva kuri bo inshingano bari bafite batangira kuzishyira ku mana ko bazategereza uko izabigenza nganira na sogokuru kuko yitwaga haba imana naramubajije ariko se ko data ujya kumwita wa mwisi izina rimeze nk'aho ririmo ikibazo arambwira ati ibintu byari byamaze kwivanga abari abantu baje baduteranyije mburi izina data rero yamwise mwite nde ubwo kari kamaze kuba ubwo kari kamaze kuba aya mazina amazina nyakubahwa perezida wa repubulika ni imibereho niko abantu bari bameze aya mazina ngiye kuvuga nta n'umwe tutagira icyo dupfana nibura kugera kwa sogokuru kuva kuri mwitende rero hari mwitende ndi mubanzi nzabarankize nzabakirana zikamanwa abanzi rwango mbarimo mbazi mpoze nzi bandora y'ingwe bapfa kurera nzihonga nzihorera na bamoriki ni ishusho rwose nyakubahwa perezida wa repubulika ntawashidikanya kuko